Ya, iri ni ijambo rikomeza ubuzima mugezweho nanjye H time double PN. Uyu mugabo ngiye kuvuga amateka ye, nuyumva witonze arakomeza ubuzima bwawe. Uyu mugabo yitwa Lucky Dube, muramuzi cyane, yaririmbye indirimbo nyinshi nka Remember na Taxman, ariyo naba nabasobanuriye. Uraza kunyarukira kuri YouTube channel wandika ijambo Toka Satani, hari ahantu ni urubuga runyuzwaho videwo zitangaje, ni nayo mpamvu rwitwa gutyo, kubera ko nanjye mvuga ijambo ritangaje rikomeza ubuzima, niyo mpamvu nanjye ari rwo rubuga nahisemo kunyuzaho aya mateka y'iki cyamamare yakomeza ubuzima bwawe. Ni amateka ya Lucky Dube. Lucky Dube yavutse ku itariki 3 Kanama mu mwaka w'1964 mu mujyi witwa Ermelo, intara yitwa Palmelo, mu gihugu cya Afurika y'Epfo. Aho ngaho niho Lucky Dube yavukiye. Mama we yitwaga Sarah Dube. Mama we yabyaye abana bane, harimo n'uwo nguwo Lucky Dube w'umusitari tugiye kuvugaho. Mama we yari umukene cyane ku buryo atabashije kurera abana be. Lucky Dube yarezwe na nyirakuru. Lucky Dube yakoze n'akazi ko mu rugo kandi niwe wafashaga umuryango we wo mu rugo kuko wari ukennye. Lucky Dube yarezwe na nyirakuru, nabibabwiye haruguru. Lucky Dube yavutse ari inda ivuyemo, ntabwo yavutse nk'abandi bana. Ubanza ari naho havumbutse intandaro yo kumwita Lucky Dube. Ubundi Lucky Dube bishatse kuvuga ngo ni imparage y'inyamahirwe. Lucky ni amahirwe, Dube ni imparage. Lucky Dube yakoze akazi ko mu rugo, nabibabwiye haruguru. Lucky Phil Dube yabonye akazi ko gukora mu rugo katazakemura ibibazo yagiraga iwabo, nta n'ahantu kazamugeza bitewe n'indoto yagiraga, ahitamo kujya ku ishuri kwiga, agenda ari mukuru kugira ngo azabone akazi keza kazamugeza ku ndoto ziwe. Lucky Dube yakoraga muri jardin, yasukura ubusitani bw'umukire. Akigera ku ishuri yahuriyeho n'irindi tsinda rya batangira gukorana indirimbo. Iryo tsinda ryitwaga The Sky, baririmba indirimbo yitwa Love Brother, bishatse kuvuga ngo kunda umuvandimwe wawe. Lucky Dube album ye ya mbere yayikoze mu mwaka w'1984 yitwa Rasta Never Die, bishatse kuvuga ngo abarasita ntabwo bapfa cyangwa ntibazapfa, Rasta Never Die. Lucky Dube yahawe ibihembo 20 by'ingenzi cyane mu buzima bwe yamaze ahanga indirimbo. Yahawe ibihembo 20. Yamaze imyaka 25 akora umuziki nk'umwuga. Harimo igihembo yahawe nk'iki cyitwa Ghana Music Award, Ghana Music Award, igihembo mpuzamahanga. Lucky Dube yapfuye afite imyaka 43 ku itariki 18 Ukwakira mu mwaka w'2007. Yakoreye ibitaramo bitatu mu Rwanda, harimo n'icyitwa FESPAD mu 1996. Ibitaramo byiwe yakoreye mu Rwanda, hari ikintu Abanyarwanda bamuziho: yigeze no gusura urwibutso rushyinguyemo inzirakarengane baje Jenoside yakorewe Abatutsi, rwubatse ku Gisozi hari i Kigali, asohoka atabasha kuvuga bitewe n'amateka yari yumvishe n'abyo yari yiboneye, asohoka atabasha kuvuga bitewe n'amarangamutima ye. Abantu benshi bazi ko Lucky Phil Dube anywa itabi, ariko we mu kiganiro yagiranye n'umunyamakuru witwa Adams yamubwiye ko atajya anywa itabi, kandi ukuri kuba ari ukwa nyirako, ibindi byose biba ari ibihuha. Lucky Dube yakundaga umuhanzi Bob Marley, yakundaga no kuririmba indirimbo ye yitwa One Love. Iyo yabaga agiye gukora igitaramo, iyo ndirimbo yakundaga kubanza kuyiririmba, ni nawe yamubereye icyitegererezo. Yakundaga Lucky Dube yishwe n'abajura bamurashe, bashakaga kwiba imodoka yari arimo ngo yari ihenze cyane, ariko abo bajura babivugira yuko ngo batari bazi ko ari Lucky Dube bishe, ngo bari bazi ko ari umukire w'umunyanigeria bibye. Lucky Dube ibyo ngibyo biba byabereye hariya muri uriya mujyi wa Johannesburg. Yapfuye agonze igiti ari kumwe n'abana be, umuhungu we niwe wamutabarije. Abajura ngo bari bazi ko ari umunyanigeria nabibabwiye haruguru. Yapfuye afite abana barindwi, nibo bana ba Lucky Dube yabyaye. Yashyinguwe mu giturage cya Ingogo mu ntara ya KwaZulu Natal. Yapfuye yitegura gufungura umukino w'amaguru wari bubere muri Afurika, igikombe cy'isi cyari bwabere muri Afurika aribwo bwa mbere. Yari niwe rero wari bwagifungure aririmba asusurutsa abitabiriye iryo rushanwa ry'umupira w'amaguru. Yishwe n'abantu batanu, abafashwe ni batatu. Yiyamamarizaga kuyobora umujyi wa Johannesburg, niyo mpamvu haketswe yuko ari abanyapolitike baba barabigizemo uruhare, kubera yuko hari amahirwe menshi yo gutorwa kuko abaturage bamukundaga. Mu ndirimbo ze yibandaga kuri politiki, akarengane n'ivangura, bitewe n'ivangura abazungu bagiraga abanyafurika. Ibyo ngibyo byaramubabazaga cyane. Mu zo yamenyekanyeho harimo Remember, Taxman, God Bless the Woman n'izindi nyinshi cyane. Nyarukira ku rubuga rwitwa Tokasitani, uraza kuhabona videwo zitangaje, kubera ko n'iri jambo rikomeza ubuzima ritangaje, nirwo rubuga nahisemo gutambukirizaho zino videwo. Nuhagera uri buze kubona ibintu bitangaje. Umuntu amara igihe kinini ashakisha ibyo kurya, akanashakisha ibyishimo, ariko ntabwo ibyo byaruta ibintu bitangaje biri buze kugutangaza. Gerayo wandike ijambo Tokasitani mu Kinyarwanda, urahabonera videwo nziza nyinshi zitangaje. Njye ndi H10WPA, iri ni ijambo rikomeza ubuzima.